Nongeye kugusuhuza wowe ukurikira gahunda z'ibiganiro binyura kuri Bunani Happy TV. Nizere ko umeze neza, nizere ko umunsi wagenze neza, nizere ko wahashye waronse abamerewe neza nimukomeze muryoherwe n'ubuzima, ariko kandi namwe abafite ibibazo by'ubuzima muhumure, ejo ni heza. Ikaze rero aho waba uri hose, yaba hano mu Rwanda, yaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaba ku mugabane w'Uburayi, yaba muri Aziya, yaba muri Oceania ndetse n'ahandi hirya no hino aho udukurikiye uherereye, twaha ikaze. Uyu munsi tugiye kuganira ku nkuru idasanzwe y'umukinnyi witwa Federico Valverde. Akaba rero ari umukinnyi ukina mu ikipe ya Real de Madrid. Ese wari uzi ko yakoze igeragezwa mu ikipe ya Arsenal ubwo yari afite imyaka 16 hanyuma bakamwirukana? Urugendo rwa Valverde rero umaze kuba igihanganye muri Real de Madrid nirwo tugiye kuba tugarukaho. Mu myaka ishize uyu Federico Valverde w'umunyayirigwe yabaye intwari itavugwaho cyane muri Real de Madrid. Uyu mukinnyi wiruka cyane, agakorera abandi, ahora azi icyuho cyose cy'abadahari. Ubwo ndavuga rimwe na rimwe aba yasimbujwe abakinnyi babonye amakarita atabemera gukina, abakinnyi bagize imvune, ndetse ni babakinnyi n'umwe muri babakinnyi bita polyvalent, ushobora gukina imyanya myinshi. Ariko kandi abafana ba Real de Madrid n'abakunzi b'umupira w'amaguru ntibazibagirwa ijoro ridasanzwe yagize tariki 11 ukwezi kwa gatatu kuri Santiago Bernabeu, ubwo yigaragazaga nk'intwari y'umunsi atsinda Man City ibitego 3 wenyine ku mukino ubanza wa UEFA Champions League. Bityo iyo kipe y'i Manchester isigarana akazi katoroshye mu mukino wo kwishyura ugomba kubera Etihad Stadium tariki 17 ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2026. Iyi niyo nshuro ya mbere uyu mukinnyi yaratsinze ibitego 3 mu mukino umwe, haba mu ikipe akinira cyangwa mu ikipe y'igihugu. Nyuma y'umukino yakoze urugendo rwo kwishimira intsinzi, azenguruka ikibuga, aho umwana we Bautista umupira yashyizeho umukono, bafatana ifoto n'umuryango we. Ni umunsi utagizibagirana ariko wubakiye ku rugendo rurerure rwuzuyemo imbogamizi. Valverde yavukiye i Montevideo mu gihugu cya Uruguay, akurira mu buzima bworoheje, ubuzima bushaririye, ubuzima bw'ubukene. Yiswe Pajarito cyangwa se akanyoni gato kubera uko yakinaga yiruka hirya no hino afite umupira, ariko se ntiyakundaga iri zina, yashakaga ko umwana we aba umuntu ukomeye. Valverde yakuriye mu muryango wihanganira ubuzima bushaririye cyangwa se ubuzima bukomeye. Ise yakoraga nk'umukozi ushinzwe umutekano, mu gihe mama we yakoraga isuku ndetse akanacuruza imyenda. Inkweto za mbere uyu Valverde yakinanye zari zaracitse, bisaba kuzidoda. Aha yagize ati, data yanyigishije ko kurwana ari mu maraso. Uyu ni Valverde wavuze aya magambo. Ku myaka 16 Valverde yahawe amahirwe yo gukora igeragezwa mu ikipe ya Arsenal. Byari nk'inzozi, ibikoresho byiza, abakinnyi bakomeye, amahirwe yo gukina mu gihugu cy'Ubwongereza. Kubera ko atavugaga icyongereza yafashwaga na Emiliano Martinez. Uyu nawe ni umunyezamu kugeza kuri ubu ngubu ukina ikipe ya Aston Villa, ariko wanyuze muri Arsenal ahereye mu bato. Uyu niwe wasobanuriraga Valverde mu gihe bari mu myitozo mu ikipe yatarengeje imyaka 16. Yatekerezaga ko yabonye ikipe ye, ariko Arsenal ntiyamushimye. Byari igikomere gikomeye ariko cyahinduye inzira y'ubuzima bwe. Nyuma yaho yaje gusubira mu gihugu cya Uruguay, akajya akina mu makipe y'abana. Rimwe rero abashinzwe gushakira abakinnyi ikipe ya Real de Madrid baramubonye, bamubona mu irushanwa ry'abatarengeje imyaka 17 mu gihugu cya Uruguay. Mama we yaramushyigikiye cyane, bituma yerekeza mu gihugu cya Espagne, ariko agezeyo nabwo ahura n'ukuri gukomeye. Yisanze mu rwambariro rwa Castilla, yabonye abandi bakinnyi bafite imyenda ihenze, bafite ibikapu bihenze, bafite inkweto zihenze. We yari yambaye t-shirt isanzwe pe.
aho rero ngo nibwo yumvise ko ntacyo ari cyo. Akiri muto ntiyakundaga kwiga kubera ko uyu Valverde yize amashuri abanza gusa ararangiza, ariko ntiyize ntiyigeze ajya mu mashuri yisumbuye, ariko akaba yari umukinnyi wakundaga gukina umupira. Akiri muto ntiyakundaga kwiruka cyane, yibwiraga ko impano ihagije. Aha aganira yaravuze ati, natekerezaga ko mfite ubuhanga budasanzwe nk'ubwa Maradona, ariko umutoza ankura mu kibuga kubera kudakora cyane. Icyo gihe rero nibyo byampinduye. Uyu Valverde ikipe ya Real de Madrid y'abato bahise bamwohereza gukina muri Deportivo La Coruña. Yahigiye byinshi, ahigira kwigenga, ahigira kwakira kunengwa, gukura mu mutwe ndetse no mu mukino. Yagize kandi n'andi makuba yo kudahamagarwa mu ikipe y'igikombe cy'isi cya 2018, ubwo ndavuga mu gihugu cya Uruguay, kutizera mu ntangiriro muri Real de Madrid ndetse n'ibindi. Ariko yagize abamushyigikira, cyane cyane umukunzi we Mina Bonino. Nibwo yamubwiraga ati, niba uri muri Real Madrid hari impamvu. Ubwo rero nibwo yatangiye kwigirira icyizere. Yagize ibibazo bigiye bitandukanye mu buzima bwe mu gihe ari mu bihe byiza by'umupira. Ubuzima bwite bwaramuzengereje cyane. Mu gihe biteguraga umwana wa kabiri, abaganga bababwiye ko ashobora kutazabaho. Yabanye n'agahinda kenshi mu mutima, ariko nyuma ibintu byarangiye neza. Umwana Bautista avuka ari muzima muri 2023. Nubwo yaramaze kugera ku rwego rwo hejuru, hari igihe akinishwaga mu myanya itariye, harimo na myugariro w'iburyo. Byaramubazaga cyane. Ni uwitwa Xavi Alonso wari umutoza w'ikipe ya Real de Madrid, niwe wakundaga kumukinisha kuri kabiri, ariko we yaje kumutangariza ko, cyangwa se baje kuganira amubwira ati, sinavukiye kuba umuyugariro w'iburyo. Umutoza Alvaro Arbeloa niwe wamugaruye mu mwanya wo hagati, amuha ubwisanzure bwo gukina uko ashaka. Kuva yatsinda hat-trick yatsinze kuri Man City, yagiye abona abantu benshi bamuha ubutumwa budasanzwe, bagenda bavuga yuko ari umukinnyi uzaba intwari. Akaba yaravuye ku mukinnyi w'umwana wananiwe muri Arsenal, ku mukinnyi wiyumvagwamo gushidikanya, ku muntu wakoreraga abandi, agera kuba umuyobozi, kuba umukinnyi utsinda ibitego bikomeye ku kimenyetso cya Real de Madrid. Ubu Valverde si uwo gufasha abandi gusa, ahubwo niwe ugena uko umukino urangira. Nguwo rero Federico Valverde, umukinnyi w'ikipe ya Real de Madrid, intangarugero ku bakinnyi bakiri bato bakurira mu miryango ikennye ariko bafite impano idasanzwe, bikaza rero kubatera imbaraga zo kugira ngo namwe mukomeze mukore cyane, mwizere, ababyeyi banyu babashyigikire, bityo muzagera kure. Yemwe biranashoboka ko wanagera naho uyu Valverde yageze. Iyi nkuru rero tukaba ari inkuru tubagejejeho twakuye ku rubuga rwa BBC. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ari Bunani Happy, kandi mukomeze gukora subscribe kuri Bunani Happy TV, mukomeje gukora like, mu sharing ibyo tubagezaho, ndetse mukurikirane ibiganiro dukomeze kujya tubagezaho umunsi ku munsi. Ciao.